Uyu mushuti wacu ati mfite umwana w'imyaka itandatu ariko mba numva ngifite inenge nta muntu numva twaryamana ashobora kunseka cyangwa akanyanga kubera yuko ntaciye imyeyo. Ubivuze gutyo wavuga ko ufite umwana w'imyaka itandatu ngahita nibaza ese uwo nguwo mwari mwararyamanye ashobora kuba ari we wagusigiye igikomere ahari, ashobora kuba yarakubwiye ati nsanze nta kigenda cyawe n'ubundi ntiwaciye imyeyo, nawe ugahita uwishyiramo ko koko umuntu mushobora kuba mwaryamana yaguseka ngo nta n'uwagukunda. Ariko reka nkubwire ngo urimo kwibeshya cyane, ntabwo abantu bose baciye imyeyo, ntabwo abantu bose baciye imyeyo, kandi n'abatarayiciye bafite abantu bakundana nabo, bafite abagabo babanye neza, abayiciye nabo bafite abagabo babanye neza. Ariko muri ibyo bice byombi baba bayiciye n'abatarayiciye harimo n'abafite abagabo batabanye neza. So guca imyeyo n'akantu gato cyane ku bindi bintu byose, kandi nk'uko nkunda kubivuga guca imyeyo ubundi ni uko umuntu ashobora kubona agahita avuga ntiwayiciye, noneho mu mutwe we bigahita bihinduka kuko yashakaga uwaciye, ariko ubundi ntacyo bivuze kuko uburyo muzabana n'uburyo muzakundanamo n'uburyo urugo ruzaba rwiza. Sibyo, ntabwo wari kuba uzagira urugo rubi ngo uvuge ngo kubera ko waciye imyeyo ruzaba rwiza. Kugira urugo rwiza biva ku bindi bintu byinshi birenze gusa imibonano, birenze gusa kuba umugore yaraciye imyeyo. Guca imyeyo ni akantu toto, ahubwo ikintu gikomeye cyane ni kwikunda wowe kandi kumva yuko kuba wakwibona wambaye ubusa nta kibazo bitwaye, nta nenge biguteye, nta nenge ufite, ukikunda wese uko umeze kose. Ibyo nabyo biri mu bintu bituma uzabasha kwirekura no gukora ibintu neza no kubitanga neza. Bigira uruhare runini kuri iyo ngingo. Ibyo rero nibyo wowe ukeneye, uko nabyumvise ukeneye kwiyumva ukuri, ukiyemera uko umeze, kurusha gutangira urugendo rwo guca imyeyo, kuko urwo rugendo narwo rushobora kubana ibibazo rukakubana rurerure, cyangwa se wamara no kuyicuka wategereza umugabo ugukunda cyane, cyangwa se ukwishimira ukamubura, wagira ibyago se umaze no kuyica ahubwo ukaba wahita uhura na wa wundi udakunda abantu baciye imyeyo. Ibaze iyo frustration noneho wagira, ibaze uko kuba desi gusanga ako kazi wakoze noneho ugahita uhura n'umuntu utagashima. Icyo gihe rero wakongera ukajya kure cyane, bigatuma utirekura, bigatuma udatanga ibintu neza, bigatuma ahubwo urugo rwawe ruba rubi. So ntago rero guca imyeyo cyangwa kutayicara ibyo bizaguha urugo rwiza, ntabwo guca imyeyo cyangwa kutayicara ibyo bizaguha umugabo ugukunda, ntabwo guca imyeyo cyangwa kutayicara ibyo bizatuma ubana n'umugabo mudatongana, mwubahana, mukundanye, mbese ibintu byose bigenda neza nk'uko umuntu abyifuza, mubasha kubabarirana igihe habaye amakosa, mubasha ibintu byose, mbese bya bindi bigize urugo. Ntabwo rero guca imyeyo aricyo kibikora. Banza wikuremo icyo kintu ubundi ibindi bizaze nyuma. Ariko niba ushaka kuyica, njyewe ubyo ngibyo nta muntu njya mbifasha, nta n'ubwo iyo serivisi njya nyikora, ariko nagushakira umuntu nakurangira. Hari abantu hanze aha rwose bashiritse ubute babikora rwose bakagufasha, ariko njyewe iyo serivisi ntago nyitanga, sorry.